Girayeko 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 Umutima ubone gutuza Girayeko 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 Umutima ubone gutuza Zirikana guziryo wangari uwe Iyo ngano wawazwe no kumutegereza Uimama twabashaka kukurya umutima Inangu maze gutera nibwo butware Bavuga ngo nta mpano ngira yo kuririmba we Wale umba nkubwire umitishijemo gushaka no kubyara ntafatamo gushaka Ako giye n'ubundi reka nkubwire hari giye mba mbona n'ubundi ngo z'iki gihe hari imyaka 5 ishira n'abantu zibaje bakora ubukwe Nagariko zose ariko niko bisigaye bimeze ubaza ariko ndagiye gukora ikintu utekereza negative na positive ikumva ngiye rero umbwiye ati Nese ibaze rero gushaka mane subya bisuko ndiyo nibabaza None se nago abantu bose ariko bashaka ubona bavuga ngo Hello guys amakuru yanyu kagarutse kubaganiriza nkuko bisanzwe mukomeze kudu supportinga mukora follow mukora uja kureba gutyo ntago biri kugenda neza mukora subscribe comment share like byose mukomeze mudushyigikire twazanye n'umutumirwa mukora tukubashimira hano twazanye rero n'umutumirwa Tajana wabi bwire ama dukomeze murakoze amazina yange banyita Nana ndongarije aso ko uvuga ngo amazina yawe witwa Nana amazina yawe ugahita uvuga rimwe si Nana se okay nabiri Nana eh Nana murakoze kubyoroshya Diana kintu tubwire munsi amazi nacyo mfite ndumva nacyo mfite cyo kuvuga Akintu cy'ubugira nyarwanda. Ariko ikintu cy'ambere nuko mbakunda, eh? Ni imbaraga z'amafaranga, aja kujibije televiziyo nagati kuragara. Igo. Eh. Izo ni imbaraga z'amafaranga. Amafaranga agira imbaraga gute shame. Agira imbaraga sha. Umva mubwire. Mhm. We namwe mubonye amafaranga mwica ku bantu cyangwa. Nse byaterwa. Na ifite amafaranga yatabwo. Byaterwa nabo bantu uko byabimeze. Ngiye mfite amafaranga ntabwo nica ku bantu. Ndana rero iyo afite ifaranga sheri. Araboroka akava kuri WhatsApp akava ku bintu byo n'ahantu wamunanga wamubona. Ubwo ngubwire. Na telefoni ntayiriho. Ni yuje iwabo sheri ntabwo ushobora kwa. Niyo yaba hari. Ntabwo umenya hari giti. Iyo mucyose ko taba ari mwiza. Umva nkubwire ibyo ngibyo ntubyemere. Aho urumva abantu bameze nka shami munuko nyine. Babifata. Ariko nagomba n'abanyamafaranga. Uratumva nkubwire cyokora wenda bishobora kuba bibaho ariko abantu bashobora kubona amafaranga rega hari abantu baba kubangamira ukabona ubonye amafaranga yaguca intege cyangwa kugira tugende tugende nyine bitamu ya gasi sikwiye mbonye amafaranga mitano yereza dara amafaranga ndabeshya yose mfite screen shot hano muri telefone vugisha ukuri oya vugisha cyame amafaranga yangaye Ayariyo yose ariko ndayo. Bafite ikintu nagukoreye, sibyo? Mvaye. Mvaye. Bafite ikintu nagukoreye. Ari kuguha nka. Shami munono uzuko nahita yigira boro. Arakubwira arahoga ati muze mbasohokane. Numenye naho. Umva, numenye naho. Anyo telefone ahita yikura niyo wamuhamagaza ikintu ashobora kukwitaba. Nuko Shami mameze. Ubabwire na. Ese nitwe twaje kuguterera inkuru hano kuvuga. Umva baje mubwire. Uyu. Naramubwiye ngo ngwino gusohokane. Abone n'udufaranga twa gataxi vatiri arambaga ngo wasanga akunda gutega moto oya hari gera shami hari gera shami mu akubeshye nyine ugapfa kuvuga tele ntabwo ndi bubone hari n'undi mushuti wacu twabwiyana narabamaga ndavuga ati muze mbasohokane ngo bango dutegere ngo tuze yego nyagasani nataka ngwe usabashaka amafaranga niba ashaka kubatwara ubaje batega moto sawa oya umva niba umuntu ashaka kubatwara gutya gute atazanga Abasohoka nyine azana batware ibaze uzane kabu dutware none ngiye kugusohokana mutegere uri kumva mutegere kakabu kuza no kugaruka umunyeshe
murishe unamutahanye no mugezi wabo cyangwa ko bagira muri toilette z'abantu ariko nyine nimba byishiremo nabyo ndabibara kuko ntibihabaza urumva sa toilette nazo barazibara kandi nibyo ngenda kumva nimba umuntu yakwemereye uko agiye kugusohokana n'eso zigute confidence nyine byose bikurebe winufate Nerugiye ntiteguye. Ko natugiye gusharinga natwese. Natugiye twese gusharinga. Dana kundi kiri kitwa ifaranga kwanze. Wowe uraryanga shami. Nawe ni kimwe ifaranga taratwonje. Aya nibishoboka. Ya mbona. Ntabwo njyana na yarara na umve noneho ni ibintu birenze. Ariko shamimo arabereka, abereka balance. Kwabwiye ati muze mbasohokane. Ahita kuraho telefone. Akana postinga ati buri muntu wese ushaka asanganga ariko ntabwo yakongera kukuvugisha ahangari kamaze mubaze nana niba mvuze ngo njyewe ndahangaha nubeshye njye ndahangaha ntagabahari bavuga location bandiyo wiki ntagabahari nse arakubwira ngo arahangaha ntagabahari aba yagiye ahandi ashobora kukubwira wenda ngo ni kimihurura kandi ari nyamirambo hanyuma subu yigiye kimihuru ugasanga ntawe nabwo najyayo kandi njye muzi ko nameze turakumenya oya umva nganye umvira nk'ibintu wakirije umuntu uva nk'ibintu wakirije umuntu ratana nawe umeze neza murakoze dusuje umuntu uri inyuma ya kamera ababikurikirana neza yitwa Jean umusore murewe igitangaza batuye icyuma umusore w'umwadeperi abadeperi turabasuhuje ariko kuducurangira y'amafaranga ubu koko tuvuge n'uriyo w'umutire wakundana n'umukobwa wajya kumujyana kuri date akubwira ati ntabitike ngo natike ngo reka nkubwire njyewe untunguye ukambwira tutabiteguye ngwino ngusohokane ngwino ufate ahubwo tawutwa n'umukobwa uhita ukubwira ngo ehehe ngo ubwo se butari wabimbwiye ngo unyohereze amafaranga njye gushaka outfiti ariko madamu urashoboye cyo kureka ngo ubwire nyine hari abantu ngo njye gushaka outfiti yamara ngo unyohereze ngo ka kabu yagerayo ngo rero njye ubu ngo njya agafi agafi inkoko iziritse ifi yose bariyo mu nzari ngo muzane agafiriti ntabwo njye mbasha kuyigenza yonyine noneho hari n'ukuntu wenda nk'umukobwa nanone aba anywa nk'izindi nzoga izose azinywa pe ako agahita avuga ihenze oya banza wumve agahita avuga ihenze kandi wamusohokanye agatangira gutegeka ibyo sinjya nywa kumanuza amadrosti sinjya nywa mitsingi sinjya nywa fanta ntabyo nzi mbibona aho ngaho ntabyo ageze hanze ugaze inzego zita gute aha izo ngizo akaba ari izamanuza mwana kandi bamutume wayishyizeho tike yawe washyize wallahi icyo akora nanjye nakubwira ngo yamereze hano urumva ntabwo umuntu nanone yagufatirana sibyo ngo akubwire ngo ndashaka ko wenda duhura ku mugoroba ndashaka ko dusangira ugahita just ufatiraho kandi mu by'ukuri wenda utari witeguye maybe ikintu kiba cyiza kurushaho nuko abanza nyine deti iba nziza ni uko umuntu abanza akaguteguza akubwira ati wenda ku cyumweru tuzahura gutya nawe nyine witegure uzagenda usa neza cyangwa se si ngombwa na deti kamubwire shamimu rero ko nameze kamubwire rata shamimu iyo bamuhaye iyo hari umuntu umwohereje igihumbi ahita postinga agahita avuga ati umva muri hehe igihumbi cyonyine mbatemo igihumbi aguramo iki se muri hehe mbatemo reka utamanike iyo telefone bakayibona nibashake reka zibere ujye kuzana ibimenyetso ariko njye ndashaka kubaza reba amafaranga iki kinuza ibihumbi mirongo itatu narayamuhaye byose ntabyerekane ntiyerekane mesaje ndabyemera
niyerekane message ngayi umuntu amafaranga ndabisiba shami baguhaye amafaranga arenze igihumbi byumenya ngo watobe nako mbaza ngo bye byagenze gute urakoze oya urakoze nzongerwa rero ndarayijyanye zari bona ubwo butaha ni ba waramara cyo ikintu kiza cyashami imyo mu postinze ahita kugabira sha nyine hari n'umuntu amahe 10,000 akuboneramo just one posting one posting 10,000 umenye mere yawe rero kandi najye amafaranga nzikuyakorera ubwo sako kazi wa kindi ya kabaje ubwire rat kumudana neza urukumbwa ubuse nakubwira gute mwajyanye nk'ahantu ugashaka ikintu afite amafaranga yakugurira dana shobora kukugurira ikintu cy'ibihumbi 8 urukumbwa mutamuri kumwamamaga kwambwa ati dami igihumbi watakije niko dana meze Sha, ndabona uko mubeshye. Na ngwiki uzabibona sha. Asubira mu mwana na. Ugaso mu. Bere tuzabibona ahubwo nawe ari wowe. None wowe hari undi mushuti wacu twa Brian. Abara kuvuga ko afite amafaranga atatu zuye. Ese. Iyo tangiye kuzana sha, nange kuvuga ngo namafaranga mfite. Bara kubwira ati sha, ndenda ari nundi mushuti wacu dufite arakubwira ati sha, ndenda kubona amafaranga muri iyi minsi. Ngiye kubura amafaranga yihanga kimwe cyashaka. Mu minsi gakabara kubwira ngo amaye agatike nabuza agatike kajyanga. Mbabarira. Nyoherereza kandi mubizi neza ari n'uko nufite nk'inshuti tubizi neza ko afite amafaranga. Aka kugati shana kintu magazi. Ayi baba fite. Oya shana bongera. Shuri. Aba yafite twe. Eh? Nago baya. Wabibonye neza ko. Wei wabibonye ko yafite. Njewe. Abonye ne bagira gushanda shaka amazi. Na nareka mubwire. Yabantu inshuti zanje. Inshuti zanje. Namubonanye ifaranga. Ntabwo yakuva. Ntabwo wamba munza. Ubu se nguri yabona amafaranga. None bose babazi pindi. Arakubwira none aragutira telefone akaza kugira ati uyu nguyu na Brian ahita yivugisha ngo ndaje gatoya akagufata moto nita nyifata aho ngati moto kwikira uriya muntu ashaka se ndayago ntabwo nge ntabwo barabange amafaranga uko bibona cyane ari umuntu isanzwe cyari shuti wa undi uvuga ati uyu n'ubundi nabi nase shame nkubaze mana we mubaze nyeri cyazo ushaka kubaze ese wa kiri kumera amaso ari ukubana n'umusore ufite amafaranga no kubana n'umusore udafite amafaranga ariko ubona ko yaza nyine yazashaka azi gukora azi gukora ari wa musore uwo nguwo yafite yarayabonye ate ari wabo umwami wanjye oya uwo nguwo yafite abanza udusobanurire nawe aho yayakuye azi gukora cyangwa ari imitungo y'iwabo cyangwa se reka tubyoroshye sibyo wifuza ngo cyangwa reka tubyoroshye nk'uko wari ubajije aya reka tubyoroshye ari urukundo n'amafaranga sibyo ni iki kintu ubona cyaza ku mwanya wa mbere birajyana cyangwa wowe ni iki kintu ni iki birajyana na wagenderaho birajyana na gute ntabwo birajyana umva ngera urukundo n'amafaranga ndarangije babajije kuno oya ndacyaza kubwira na nama urukundo n'amafaranga sibyo yese cyara abantu baba badakundana kuba udakundana wabishobora sibyo kuba udafite amafaranga wabishobora pati faranga wowe nzaburi faranga ngere ko ubwiza sibyo mpayinkwere kubaho nabi pe inzira gima yeninye kubaho nazo kumva nge nafite amafaranga agusha n'ubundi amafaranga ukundana nkabire ko rwa bandi bakundana nkazajya ako shame nkazajya mbonye none se shame uzi kubaho n'amafaranga ufite afite yanjye cya kubaho na rukundo none se ariko ahari amafaranga ukundo urabona se wemera ko ushobora kuba ufite amafaranga ariko utishimye kuba utishimye se ni urukundo ibyo byo byaba nyine ariko reka nkubwire utishimye ntabwo ari urukundo nyine ndi kukubwira mbabwire na nasi wanabaho n'urwo rukundo siwabaho utishimye n'urwo rukundo n'ayo mafaranga utayafite ni wishimye nyine ngende ndashaka umvisinge neza n'ubyumve ukuntu ushobora kuba ngewe mfite amafaranga se ni gute ahubwo natakwishimye ase ni mu rugero mbwire ati ni gute utakwishimye ubwo reka tuyite tubijyana wenda nko muri relationship se uko relationship uyibaza shamimu reka tubaza rata nyibwire se byo ukundanye n'umuhungu ufite amafaranga n'ibiki byose ariko nyine ugasanga
Urumva kubyara nta kibazo ariko gushaka wabyumva nkubwire umitishijemo gushaka no kubyara ntafatamo gushaka ariko ngiye n'ubundi reka nkubwire hari giye mba mbona n'ubundi ngo z'iki gihe hari imyaka 5 ishira n'abantu zibaje bakora ubukwe ntagari ngo zose ariko niko bisigaye bimeze ubaza ariko ngiye gukora ikintu utekereza negative na positive ikumva ngiye rero umbwiye ati ndetse ibaze rero gushaka mane subyara ariko ngiye n'ibibabaza none se nago abantu bose ariko bashaka ubona bavuga ngo ako ngiye nyine ngiye natikutoreramo niyo wambwiye kwibyarira abana 50 nase wumva wabonese wababyarana n'igiti ariko wumva abana 50 wababyara nyine uwo bahuye yabyara n'uwo bahuye akabyara nyine buri mwana se nise wabujyana nande ubana 40 wabyarana nande n'igiti wenda mvuze benshi ariko ngiye ubundi mvuze ngo ngiye gushaka bagutera imana kandi nyine uvuga ngo umuntu ngo arabyaye ngo ageza aho ngaho ngo arareke ari kubushakira ngiye nago nabikora kuko ngiye sigeze ngiye bundi iwacu abana biwacu mbavuze ni se urabiza ako umwana araryo birababaza ariko ngiye reka nkubwire ububabare mama wanjye yihangana naramubonye ndamutangaye ansigije ndamuterura ndamudabagiza ubwate mubwire njyewe ukuntu ububabare umama wanjye abasha kwihangana uko byabibaza kose uko ntabwo ngiye mbizi ariko nanjye nabasha kwihangana kugira ngo ubyare uwawe kuko yari ihanganye kugira ngo mbeho nanjye rero ngomba kwihangana kugira ngo umwana wumva ngiye ese uba wumva utarenza nk'abana bangahe babaye ntabwo nakuvuga ngo nukurenza ngiye nabyarana nkagira aho ngaho bya kumva handi kubyara kuzuza isi handi nyine intumwa za Yesu ko nanjye iwacu ngiye navutse iwacu rega muba bazabyara abazavamo marine abazavamo abayobozi abazavamo icyo ntabwo mwana azavamo marine none abo bana bose urumva wabyara njye nuko imana nkunda abana urumva we azabyara ingeri zose azabyara umukinnyi w'umupira ariko nibyo Musa kuba abana cyane no kuvugira ibyanjye ibyanjye urabizi wowe azabya niyo mpamvu arateganya shami marateganya niyo mpamvu se mvuze ikintu wumve se ariko reka nibaze nana se ugomba kuba ubana wenda uzabya ntabwo yari inzu niba bakabaye bafite professionalism cyangwa se bakabaye bakurikiwe muhamagaro w'ubuzima aha ibyo bintu se ko byadusaba ko twinjira muri bayibora nyine ni ibyifuzo umubyeyi yaba ari yakifuza ariko nyine imana yeregana iguhereza ibyo ushoboye ibyo washobora kujera usanga jaje yarakuze avuga ati ngenda mu perezida kuri indeshyo oya cyangwa nzakina basket njye biya biri no kuri singe mbivugaho ubundi kuri ubu ngubu kuri Kigali ubundi oya hari ukuntu wajya kuvuga ati 2020 nzameze gukera nyine bavuga ngo ngo vision ngo 2020 ndabiyamye kuvuga gutya ibavuga 2020 sheri n'igifaransa ta mureba wumvaga 2020 bizagera manye
ahubwo utari no ko ari muri ibi bintu bya hano hasi yego wumvaga nyine ari numvaga ari kera kera n'amafu rero ntabwo ngo ngiye kubyara umwana wanjye ngo zabikimana navuga ati imana izabikore nkuko ibishaka ngiye kubyara abana banje mbashyire mu maboko y'Imana ubundi Imana ikure akazi kayo nta kindi wawa turasenga wakintu ariko kombe nahaje mbona kacu none Shami mwere yara tinzi. Mwajamba mwra kuri chirani. Shami nime naba kuri chirani. Vira noza vika tingi. Uza viza ni. Oye uza viza nemo. Buta aguru kama tigani la kajenda. No no tukwa zanyenu mutomiru kwa agasi. Mutomiru kwa kajenda. Akawazo tekniki. Akawazo tekniki kajira nguti. Mwavuga yuko ya aguru kama tigani la jehe. Ako shamimi nago yigize nago yankombisinze neza. Ase we wabimbiye. Banzu tuza ariko. Shamimi babanza. Oya we mbiye. Ko ne wayo ndahari se. Aki kibazo cyari gute. Vuga se. Hagati. Ya y'amafaranga. Mu rukundo wabanze. Hagati y'amafaranga. Kuri wowe. Ese wamitishamo ngo wabanze iki byose ko bijyanirana kandi babikenewe njye birajyanirana ako shere aratara amafaranga n'urukundo ruraza oze nkwari umuke we aharuko aharukundo barata nkubwira arukundo amafaranga araza oya ara amafaranga urukundo ruraza mari wari wabona umuke n'ukundwa nanyu Mwuche na kunda bache na mwuche nuko Oya barahari Wapche Kwa sama wangu si Nyinu vangu mgire Nyine wawa mfatavira Onga hariko kusare Wiju muna maza kujira mafaranga Shari wala wuku Ndawe ni shari li bariri mo Nase shari wangu Noko waba nagui Tana Hariko Wara kuhunze Sibyo Mwashen infiti Wara kuhunze Sibyo Harimia kumuna jira mo Akumvumunu wakunda Nina wawa zawani Sibyo ushobora gukora oje eke ari imyaka nyine ugeramo urukundo ukumva umuntu mukundana nawe muzabana ariko bikageraho bigayihinduka nyine wowe abantu bije kugitye giye byimbyanye ako kantu susubuka bifite kuko uvuga ngo uri umuntu tuzaba uri umuntu ndamukunde niwe muri tuzabana sibyo ibyo bintu byose ubitekereza amafaranga bazi boze ko bigiye n'amafaranga afite buretse oya uko byabubayeho ukumva muzabana birashira da birashira ariko ko akantu kabagahari ariko afite amafaranga umva shiri none se afite amafaranga kandi nyine cyite yega nyine hari n'igihe ngo kudana umuntu akubwira ati ngewe uyu mwaka utaha oya ngereka mwibaze abantu n'abo amafaranga abantu utangiye gukata utangiye gukunda umwaka utaha ariko uzabona amafaranga yakuye he abantu bose kudana baba bafite amafaranga yego ubundi se ndanakundanye ubundi ryari nakundanye ejo bundi nakundanye ejo bundi bita binananira ubu he mwaka se kwanza arimo n'uburyo cyangwa arimo n'uburyo ariko umva nkubwire Shami umva se inono zirimo umva rata nkubwire Shami Imana arabivuga oya avuga ibikise mwihorere nuko azi Shami oya adeka no usuko ndimo ndavuga muva sinje nivanga none hano niba ndivuga ngo ni ibiki ni bya politike se iyi ni oya nagari politike sinje nivanga none mu byinkondo se Shami reka ntabivuga nawe ako nyine uratumva nkubwira akura uremera yuko urukundo rujana n'amafaranga unyine yumva nkubwira ntibikuye ko ushaka njye mba numva nazapfa ufite ako da ubundi umuntu n'amafaranga afite ariko amafaranga ashaka nyiha umva kati nka ikiganiro kirangira oke dusoze mwakoze kubana natwe mubana natwe babana natwe banza mubaze sibyo arabafite bacu ejo bundi bakoze ubukwe vuga yego cyangwa yego murakoze bari abantu bakoze ubukwe bakurikira amafaranga cyangwa bakubara kundanaga
cyose byari birimo nako byose byari birimo amafaranga barafite n'ubu n'ese n'ese nako yafite bari bazaba gute muri Kigali n'amafaranga ufite bagine nawe tumenye amafaranga abarose ba muri Kigali ko bafite amafaranga ugiye amafaranga wumva ikinyegora umva amafaranga amafaranga z'inzu yose umva amafaranga oya Diana y'amacyari kakabahari akabahari niyo y'amacyari kakabahari nta muntu rero utagira amafaranga kuri iyi n'umukene afite n'igiceri kijana kandi amafaranga akamanza ngo yamukanwe umva ratamubwiye abo bashuti bacu bakoze ubukwe mani barakundanaga no kuva kera batavuze ngo amafaranga batagize ubukwe cyakora we urukundo ni rwiza nyine twaganiraga ariko urukundo ni rwiza ye ntabwo twumvikana ngira urukundo zamwe oya urukundo ni rwiza ariko nyine nyine ngere kuri we habanza amafaranga ariko nyine n'urukundo ni rwiza yerekane barize hari ukuntu ibizane ibintu ugenderaho ujya kuvuga ngo ngiye kundira mu cyangwa se ibintu washaka kugenderaho undi asobane nitegeye kugukunda uri ureka mubwizo umusore nuko ntazanamubona umusore uzaza ameze nka papa wanjye umba baze mubwire nge mbivuze cyaza bitewe n'imico yiwe uri kumva nago wamubona sheri kubera iki se nago wamubona meze nka nyine nyine oya ariko namu describing amutubwire none se oya ni atirirwa mivuga arega papa wawe mani papa wawe sukanye nako papa atandukanye nako nyine uvuze ngo umeze nka we wishye wenda kumera nka we eh wenda kumera nka we wakaba ariko wavuga nibyo nanye nshaka kubaza yo kuba yaramubyaye bari yako umubyeyi aratandukanye mwana nta n'umuntu wabona usa n'umubyeyi umuntu wese akubwi umugabo iyo mukunze niwe ho umugira uwo umugira ariko wafata ariko sha wagire nta gushoba uhindura uwagahindutse nago wahindura utagahindutse ehe wanyine ariko reka mbaze kubwire daya hari n'abantu ubona ukavuga ati imana izame umuntu umeze nk'uyu ni nka role model usubura nk'umuntu nyine areberaho w'ikitegerezo uvuga ati mana uno muntu nyine ufite urugero rwiza ugenderaho nk'aho ariko nabivuga rero nagira nibwo nta muntu ugira ibintu byiza ntabwo nari mvuze ngo izanza nirenga papa wanjye cyangwa umuntu umeze papa wanjye cyangwa ariko ni urugero rwiza hari karakteri ziwe njye mbona akaba ari umuntu ntavugana tutavugana ibintu birenze hari karakteri mubonyeho nk'eshatu cyangwa ebyiri bikaba bya nkaba navuga ati wapi hari n'izo namubona aho bavuga ati uyu muntu ibyo aribyo byose niyo yaba afite defo mbi ziwe wamuhindura cyangwa byage uko byagiye uko wabigenza niwe ukuzi sheri muzi ubwenge kundusha nshatse kuvuga ko nta kintu ibaze ko numva numiwe nabuze n'icyo mvuga dusozera wowe abasheri bawe reka dusoze yari atubwiye ko afite impano yari atubwiye ko afite impano yo kuririmba ubwo sheri gitari ese sheri na dana bari baririmbira ngenda baririmbira ngenda ngaririmba ujye kuririmbira musaba indirimbo se musaba indirimbo shami yes hano ni kuri radio musaba izasabwe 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 noneho ahita amenya ya dutwara yego urare uratangira uririmbe noneho ubundi nyine turi ibyo twose diririmbe yuzi ngiye ndirimbe iyo nzi ya kera ni ibanga yanje ibanga ya kera niyo nzi ibanga usu izi nari ndirimba ndagenda kugenda oya zirikana gusiryo banga yo mukuru iyo ngano wabaze ndabyo bakabese nago wacuranga ngo ugendane nanjye ibyo byo bibaze ko bimona byo byibagirwe Shabadi zirikana yuko isi yacu yameze amenyo ibyo tubona ubu si ibyo bya kera biratuyamana twarumiwe zirikana gusa iryo banga ry'ubu
Uimama twabashaka kukurya umutima inangu maze gutera nibwo butware bavuga ngo nta mpano ngira yo kuririmba ibyo hanza biri kuzamba nabo arimo katumaho akamikoro akiramuhereza akamikoro Ugani ntambara tudacana Ganya gaskari koza bitinda Silikana gusiryo wanga jumukuti Biyangano wawase nukumukereza Wimama twabashaka kukurya umutima Niba bimaze gutera nibwo butware Nabikoze One more time kandi sije kuririmba nakahe Gira ihe Gira kurya Umutima ubone gutuza Gira yego Gira yego Gira yego Umutima ubone gutuza Narategereje None minsi Uko nazaje kuririmba Ubaye mwinshi Nabonaze Mutaze gutuza Biragurutse Biragiye Ese ninde
watinyuka ngambwire utaberanye twembi Baby, thinking about my life. I go there to my bed. Who was I? Don't I mind? Thinking about my baby. I go there to my bed. Hey. Mama we ngakumva nabwira no kuri shotibagara kandi biragaragara ndakimenyetso nyeneye hey watinyuka ngambire tutaberanye baby hey utambereye baby Hey, ese ninde watinyuka ngambwire ngo tutaberanye baby thinking about my baby guys mureke tubasezere mwakoze kubana natwe turabakunda tuzagarukana nana niba mushaka ko nzagaruka muri comments mu byandike muri comments ari n'umuntu uri muri aducurangira arimo aracuranga gitari ubutaha gitariste turagutumiye uzaze kutubwira uzaze kuri kamera ikindi gihe abashaka kuramba yanjye na gitariste gusa bumvishije ijwi rye uzamuzana abantu bashaka kuduha ibiganiro ngo uzaze turabatumiye bye Ciao, ciao.